gayizi, nizere ko mumeze neza. Imana igikomeje kubarinda, nanjye ndabasabira umugisha ku Mana kuko mugikomeje kubana natwe. Rero ndaje ninjiye kubigisha video ibereka uburyo twakwiyandikisha kuri map of p. Rwose iki ni ikintu cyiza nshaka ko twiga kugira ngo natwe tubashe kumenya kubyikorera. Gahunda ya byikorere ni ikintu cyiza cyane, buri mupioniya wese ukorera mining a pin network, ukora buri kimwe cyose ngo abashe kugenda agera mu nzira nziza yo kumenya ngo bikorwa gute. Bikorwa gute ni ibintu byose kugira ngo buri mupioniya wese amenye kubyikorera. Kubyikorera ni ikintu cyiza cyane. Ni ikintu cyiza cyane dukwiriye kumenya. Rero twatangiye iyi video yacu ngiye kukwereka uburyo uzajya wiyandikisha kuri Map of P. Map of P ni ikintu, ni P network niyo yadushyiriyeho Map of P kugira ngo tubashe kwiyandikisha natwe tugaragare mu bihugu byacu. Mu bihugu byacu rero nta kundi kuntu twabasha kubyiyandikishamo. Ngiye kukwereka step by step y'uburyo tugomba kwiyandikisha kuri P network, kuri map ya P network duciye kuri processer. Processer rwose aha hantu n'ahandi hantu dushaka kwiyandikisha. Igihugu cyacu ni cy'u Rwanda. Processer niho turi bukande tujye mu gihugu, tugende twiyandikishe neza, kandi rwose ndashaka ko tugendana step by step kugira ngo tubashe kugendana kuri buri kimwe cyose tugenda tugikora neza, nawe umenya kubyikorera. Ntabyo kugenda uhereza amatelefone abandi ngo mwakire mubinkorere. Ugomba kuba ari wowe wenyine, ugomba kuba ari wowe wenyine ubyikorera kugira ngo atazagira umuntu guskaminga ugasanga atangiye kugenda afata pizawe akazijyana, kandi rwose ari we wamuhaye telefone ugasanga akozemo ibintu bitari sawa nawe udakunze. Nuko rero ndumva aricyo kintu tugiye gutangiriraho muri video ibanziriza iyi ngiyi. Nababwiye ko turi buze kwiga Map of P, uburyo wayiyandikishamo, uburyo wayikoresha. Icyo kintu cya mbere narinje nshaka kubiko twabitangira. Twagiye rero urugero rwo muri description kugira ngo usobanure serivisi yawe ukora. Njyewe ni delivery service, niyo nashyizemo kugira ngo iyo, kubera ko ariyo serivisi nanga. Rero nawe urashyiramo serivisi yawe utanga. Serivisi utanga nawe urayizi. Ucuruza imyenda, ucuruza butike, ucuruza inkweto, ucuruza mbese icyo ucuruza cyose. Icyo ucuruza cyose uracyandikamo hano. Ucuruza imigati, ucuruza amaji, ucuruza mbese icyo ucuruza cyose urashyiramo hano. Niba ari na serivisi, niba ukora irembo, niba utanga amayinite, niba utanga mbese icyo ukora cyose uragikorera, urakigira amahanga. Rero ndumva ari uracyandika amahanga muri description sera. Ndumva njyewe nashyizemo serivisi nanga delivery service. Okay, niba warangije kwishyiramo twagiye rero turakomeza n'ahandi hasi step by step kugira ngo nawe ubashe kumenya kubyikorera na wundi muntu bigukoreye. Icyo ngicyo nicyo dukeneye gukora neza, kandi rwose tukabikora. Urahita ukanda save bakwereke ko biri bibesera registration submission successful. Ibyo ngibyo twagiye. Noneho izina rya company yawe cyangwa se rya aho ukorera mbese aho byanga bikunda buri muntu wese abafite icyo akoreramo, butike ukoreramo ashyiraho izina ryayo. Icyo ukora cyose ugomba gushyiraho izina ryawe ry'icyo ukora. Njyewe izina rya kampani yanjye ni Delivery Service Limited, umukarani Delivery Limited. Ubwo rero urumva niryo zina ryanjye nkoresha muri serivisi nanga. Noneho wowe ubwo ngubwo niba ari butike urashyiramo irya butike, niba ari irya hantu ukorera mbese buri kimwe cyose ni byanga bikunda ufite
icyucururiza mu cyucururi izina ryaho ucururiza ni ryo ushyiramo. None urashyiramo niba uri active, uremeza kuri active. Okay, noneho wandikemo inactive. Sera niba utaburi active, nge ntago mba nda active, niyo mpamvu nashyizemo active inactive. Ntago mba mari simba mboneka rwose, ariko mu minsi iri imbere tuzaba tuboneka. Ubwo rero niyo mpamvu ngewe nashyizemo inactive. Ubwo rero wowe urashyiramo aho ushaka. Uri niba ari testi sera, nayo urashyiramo testi sera. Nta kibazo aho ushyira hose, naho ushaka. Uri active sera nta kibazo. Ngewe nahisemo inactive sera kuko ntago mba mari nyine. Okay, aho uherereye, address or where selling, aho ucururiza. Yego, aho ucururiza. Uherereye Kicukiro, uherereye ku Gisozi, uherereye Nyamirambo, uherereye Nyamata, uherereye Rwamagana, uherereye aho uherereye hose, no ku Gisenyi nta kibazo. Aho uherereye hose wandikamo ku uherereye aho ngaho nyine. Ubwo rero iyi ngiyi ni gahunda yamenya kubyikorera, nawe wiyandikishe rwose nta kibazo. Aha ngaha handitse sera image, niho hantu dukurikijeho. Sera image niho hantu dukurikijeho rwose. Uhita ukandaho, yamara gukandaho ukemezamo ifoto y'ibyo ukora, y'ibyo ucuruza, y'ibicuruzwa byawe. Niba ucuruza imigati urayishyiramo, niba ucuruza imyenda urayishyiramo, niba ucuruza akabutike nako uragashyiramo, niba ucuruza mbese icyo ucuruza cyose nta na kimwe ukuyemo uragishyiramo. Urakandaho kuri iyo foto, cyangwa se harabaherekana ko ugomba kwa prodingamo ifoto. Njye na prodinzemo ifoto yanjye, uhita ukanda kuri mu gufotora cyangwa se muri fayiro yawe, uhitemo amafoto yawe ushaka. Urahitamo iyo foto y'icyucuruza, y'ibyucuruza, wemeze ushyiremo ifoto yawe. Ubwo rero nawe urabushyizemo shop yawe, urabushyizemo ibicuruzwa byawe, buri kimwe cyose uragishyiraho ngaho cy'ibyo ucuruza. Njyewe nanga serivisi, niyo mpamvu nashyizemo umukarani delivery na nimero wansangaho wambonaho. Ubwo rero niyo mpamvu njyewe nashyizemo iriya foto. Ubwo rero nawe urashyiramo ifoto y'ibyucuruza. Ubwo urumva iyo ni muri gahunda ya byikorere. Ubwo rero ndumva ko nanjye buri kimwe cyose ahangaha uhita ukanda save, bakakwereka ko ibaye successful. Uyu maje gukanda save bakwereka ko bibaye successful. Noneho ubwo ndumva ahangaha tuhavuyeho, ahubwo twagiye bakwereka review summary aho bigeze. Urakomeza hasi tugende dukurikizaho. Sera contact ako aboneka UP username yanjye ni iyo ngiyo, name ya company Mukarani Delivery Limited, nimero wambonaho na email wambonaho ni iyo ngiyo. Warangiza ikintu cyonyine ubwo nyine ugomba kwemezamo ni iyo mwirondoro yawe hasi yaho ngaho. Ubwo ngubwo ndumva muri gahunda ya byikorere. Ya, kugira ngo tube abacuruzi b'umwuga kandi bazi neza ibyo barimo, tugomba kuzuza ibi byose. Ndizera ko iki kintu ari ikintu cyagakwiriye kuba gikorwa na buri mupioniya wese uzi ko ari umucuruzi. N'utari umucuruzi yakwiyandikisha ariko afite ibyo agurisha. Aha ngaha birumvikanye neza. Twagiye rero kuri Set Sera Center. Aha ngaha niho tugiye gukanda kugira ngo Kwiyemeze location twashyizeho yoho yaho bazajya badusanga kuri iyi map. Tugaragare neza cyane kuri iyi map. Ubwo rero aka kantu k'akazeru aho kerekeje niho kajya. Noneho ngaho k'agasniper nako karaza aho washyira kuri Kigali urayiringanizamo neza kagahita kahasotera. Ubwo uko ugenda uzuminga Rwanda hakaza Rwanda kagahita kahasotera. Mbese ugenda uzuminga ukerekana aho uherereye hose washyiramo nta kibazo.
urabona ko kugenda uzuminga uzuminga aho ujyanye kari akazeru niho kari akantu kagasinayipa gasotera kagahagarara. Ubwo rero aho washyira hose urabona urabona ko buri hantu hose bagiye bahakwereka aho ushyira, aho ugenda wemeza, aho ugenda ugaragaza, mbese aho uzuminze ukagatereka niho kajya. Noneho twagiye mu kureba aho tugiye kugaragaza ko turi location, runda urahabona kuri kariya kazeru ugahita kahasotera, urumva kuri runda karahajya. Mbese buri hantu hose uherereye ugenda ukaringanizamo, arangiza ukagira uti kakahita kahasotera. Ubwo aho uherereye niba ari Kicukiro urasotamo, niba ari Rundu urasotamo, niba ari aho wemejemo niwushyiramo, niba ari buri hantu hose ubintu washyizemo, Musambira naho urasotamo, Muhanga urashyiramo, aho uherereye hose, yaba Muhanga, yaba Nyamata, yaba Nyamirambo, yaba Gisozi, buri hantu hose pfa kuba ariho uherereye urahemezamo nta kibazo. Ndumva rero ari iki ngiki nashaka kubigisha, iyi video nashaka kuyikwigishamo, nawe ukamenya kubyikorera rwose, ukamenya uburyo wazajya wikorera buri kimwe cyose, o kugira ngo ufate telefone yawe uyihereza abantu bakwibe pi zawe, kandi rwose ntago ari ibintu byiza ko wakomeza gukorerwa ibintu n'abandi, kandi wagakwiriye kuza kuri icano ukiga tukigana tugahugurana. Mbese niko biba bimeze mu bintu byose wakora, ibi byo rwose wagakwiriye kubikora neza, ukamenya uburyo ubyikoreye ko nta wundi muntu bigukoreye, kugira ngo ejo n'ejo bundi tutazahura n'abasikama bakakwiba, cyangwa se na mugenzi wawe ashobora kukwiba. Gusa ibyo ni ibintu bizwi neza ko abantu bamenye pi ari amafaranga, pi ni amafaranga, nta kindi kintu wakora, pi ni amafaranga, ubyange ubyemere, ububyemera ububipinga, pi ni amafaranga. Mugenzi wanjye pi ni amafaranga, muri iyi minsi mu mpera z'ukwezi kwa 12 niramuka igiye kuma exchange ikaristingwaho uzavunjisha, niramuka ihahishijwe ujye guha, buri kintu muri buri bikorwa byose bya pi network igakoreshwa mu masoko yacu, muri buri hamwe hose bakagenda baduhereza icyo aho pi twayikoresha. Ewana, ndizera ko buri hantu hose buri mupioneer wese ahazaba ari azaba afite ikintu cyitwa icyo kurya, azaba afite buri kimwe cyose. Nuko rero nanjye ndabashishikariza gukomeza mubitse passphrase zanyu neza, amagambo 28 muyaryameho, muyagumeho, muyarinde neza, kugira ngo ejo n'ejo bundi batabiba mugasigara murira. Tuzagirane kuri open mainnet rwose mu kwa 12 twese tuzaba twishimye, mu mpera z'ukwa 12 tuzabe twishimye ku matariki 30 ya nyuma, tumeze neza kandi nubwo itanaba ikaba wenda nko mu kwa mbere mu ntangiriro z'umwaka, rwose nta kibazo, igihe cyose izaza tuzaba dufite ibiryo. Ibi ni ibiryo bihiye rwose. Pi network ni ikintu cyiza cyane twamenye, rero tujye tubisengera Imana, tubisabira umugisha kugira ngo ikomeze ibiturambishemo, ituramiremo, kandi rwose tubigirirwemo n'umugisha. Rero abafite ibibazo mu makonti yabo mubikemure rwose, abafite ibibazo amakewasi muyakore, kandi dufashanye amakewasi akorwe neza, kandi rwose nitumara gukemura ibyo bibazo byose tuzakomeza tumere neza. Bye bye, ndabakunda, mukemure amakewasi n'ibibazo mufite muri konti zanyu. Bye.